Umunsi umwe nahamagaye mama mfite ikibazo kingoye cyane kindemereye, ndamuhamagara ngo mama ndagira ngo umfashe muri iki kibazo kuko nta wundi muntu nzi usibye wowe, ni wowe ufite amafaranga, dore ibibazo birandembeje harabura gatoya ngo mpfe. Noneho muhamagaye arambwira ngo ntacyo nagufasha, ngo ntacyo nakumarira, ngo nushaka upfe, ngo ntacyo nagufasha. Rero ndashaka kukubwira iyi Mana dusenga, iyi Mana dukorera, iyi Mana tuza hano mu gitondo buri munsi tuvuga ngo tuje gusenga Imana, haleluya, niyo yonyine idashobora kugusiga, niyo yonyine uhamagara ikitaga, niyo yonyine iguhumuriza igihe ibintu byakaze, igihe abantu bagusetse, igihe abantu bagututse. Imana iraza ikicara impande yawe ikakubwira ngo humura mwana wanjye, ngo humura ndi kumwe nawe. Imana ntishobora kugusiga. Ibyo byatumye nibaza, ese ko nkora ibyaha nkakora ibyaha byinshi, ni ukubera iki iyi Mana buri gihe imbwira ngo ndagukunda? Urukundo rw'Imana ntirugira sitopu, urukundo rw'Imana ntirugira umupaka, urukundo rw'Imana ni rugari, urukundo rw'Imana rusumba isi, urukundo rw'Imana rusumba ibyo abantu bose batunze. Imana niyo yonyine ukorera icyaha ntirike inzika ikavuga ngo nubwo uri umunyabyaha ariko ndabizi neza ko ngukunda, ngo kandi nguhaye imbabazi, upfa kuba waciye bugufi. Niyo mpamvu ibyaha ukora ujya uvuga ngo Mana mvuyeyo, ngo nabikoze mbabarira, wakira imbabazi z'Imana. Imana ndatekereza ati se mama nimba byanze adashobora kumfasha, mpamagara Imana, ndimo ndayihamagara mbona imbaraga ziramanutse, mbona ubuzima buraje, mbona amahoro arahindutse. Yagiye kubona mbona mu minsi mike amateka atangiye guhinduka, ndavuga ati ya Mana irakora, ya Mana irashoboye, ya Mana irategeka, ya Mana iravuga igasoza. Niyo mpamvu nakubwira ngo igihe cyose ufite Imana ntuzagire ubwoba, igihe cyose ufite Imana ntuzikange, igihe cyose ufite Imana ubuzima buzacamo, igihe cyose ufite Imana amahoro azaza. Rero wowe senga, wizere, utegereze gukora kw'Imana ku buzima bwawe. Mu gihe gitoya, mu minsi mike ugiye kubona impinduka ku buzima bwawe, haleluya. Rero reka mbabwire, mujye mukora subscribe, ndagira ngo mukore subscribe kabisa, mukore subscribe, tujye twumva ibintu Imana ikora. Imana irashaka gukora ibintu bidasanzwe, irashaka kwirukana abadayimoni ku buzima bwawe, irashaka gukuraho inyatsi. We kora subscribe, ukore share, abantu bakore subscribe. Imana irimo irakora ibintu live, irimo irakiza indwara, irimo irirukana inyatsi, irimo irirukana abadayimoni. Wowe kora subscribe, haleluya, haleluya. Ni Imana igiye kubikora, igiye kuzana umuti, igiye kubikemura. Murakoze.